watubwire uko umaze kwiyubaka muri rusange aho ngaho mu Faransa. Ubu ngubu urimo urakora ibiki aho ngaho? Ubu ngubu ndimo ndiga master's degree. Nkaba ndi kwiga ibyo bita marketing digital. Nkaba ndi kwiga master's yanjye nibwo ntitangira. Ibindi nkora umugabo w'umuderi nk'uko bamwe bajya babibona, ariko ntabwo ari byo nkora amasaha 24/24 nk'uko bamwe babikeka. Mfite akazi gasanzwe muri kani, hanyuma iby'umuto n'impano ni ibintu nkunda. Colombe, ni iki wavuga noneho ku mafoto yawe ukunze gupostinga cyangwa gushyira ku mbuga nkoranyambaga akavugisha abantu benshi ngo wataye umuco, ibintu nk'ibyo? Ntago umuco ugaragazwa no kuba umuntu yambaye bikini, kuko mu Rwanda dufite pisine. Mu Rwanda abantu bose bajya kuri pisine kandi ntago boga bambaye imyenda, boga bambaye. Ntago kuri njyewe umuco udefinishwa no kwambara bikini. Umuco hari ibintu byinshi, harimo ururimi. Binababaje cyane kuba turi kurutakaza, kuko ahantu hose ugiye bakuvugisha mu Cyongereza kugira bakubwire mu rurimi rwacu gakondo. Nicyo kintu cya mbere kibabaje. Tudafite ururimi nicyo kintu cya mbere kidutandukanya n'abanyamahanga, ariko ni nacyo turi guta. Ahubwo tugashyira umwanya mwinshi ku bintu bidafite agaciro, ku bidafite umumaro, ku bintu bose abantu bose bakora, ariko bakirengagiza bagaca inyuma bakabindyarya bakavuga ko ari icyaha. Buriya abantu benshi bakunda kuvuga bibi kandi nabo ari byo bakora, cyangwa bakavuga ibintu ngo ni bibi kandi nabo ari byo bakora. Ntabwo mbona ko umuco uri bikini. Hari ibintu byinshi, hari ibintu byinshi twagakwiye kwiga nk'umuco. Harimo ururimi rwacu twagakwiye kurugumana. Abantu bumva ko ari igisebo kuvuga Ikinyarwanda bagakwiye kwihana, kuko nta cyaha kirimo ushobora kuvuga Ikinyarwanda ukavuga n'izindi ndimi. Hanyuma umuco wacu ahubwo twagakwiye kuwusigasira, kuko ntabwo ibyo duhereza agaciro ari byo bifite agaciro. Niyo ugiye mu Rwanda serivisi zose ugiyemo bakwakira mu Cyongereza, ugerageje kubabwira Ikinyarwanda, wagira ngo hari umuntu aba ashaka kukwereka, aba ashaka kukwereka ko azi ururimi. Ariko niba umuntu agusanze akugana akuvugisha mu rurimi runaka, mu rurimi rwanyu gakondo, mbona nta cyaha kirimo, nta n'ikintu kibangamiye kuko umuntu wamusubiza ururimi rwawe gakondo. Hari umunyamahanga wamuvugisha mu rurimi yumva, ariko ari umunyarwanda nta mpamvu mbona yo gushaka kumugora umuvugisha mu ndimi atumva, cyangwa ushaka kumwereka yuko uvuga izindi ndimi. Hari aho byaba byarakubayeho se wagiye wenda bakakwakira muri ubwo buryo nk'inshuro zirenze ebyiri cyangwa wenda inshuro imwe, wenda byaba byarakubayeho? Ni henshi cyane kuba ngeze aho mbisobanura n'uko byambaye inshuro nke. Ahantu henshi ujya mu biro bakubwira mu Cyongereza, niyo wasubiza mu Kinyarwanda bakomeza mu Cyongereza. Ntago ari uko tutazi Icyongereza twabivuga, ariko turi mu Rwanda, turi Abanyarwanda, dufite impano yo kuba dufite ururimi rwacu duhuriyeho. Ntago mbona byagakwiye ko duta ururimi, kuko urebye nk'ibindi bihugu usanga bafite aho ugasanga bahujwe n'ururimi rw'abanyamahanga nk'Igifaransa, ugasanga igihugu cyose gihujwe n'Igifaransa n'Icyongereza, naho ubundi bafite izindi ndimi nyinshi zitandukanye. Kuba twe dufite ururimi rumwe n'Imana twagize, nitutarugumana ahubwo nta nubwo tuzongera kuvuga umuco, kuko umuco ikintu cya mbere kiwugaragaza ni ururimi.